munsi turaza kuganira na Munyakazi Sadate nibiza kudukundira kumurongo wa telefone birashoboka ko turaza kumuvugisha akaza kuduhereza amakuru meza ari kuvuga muri Rayon Sports ajyanye nuko ngo hari umukinnyi ashobora kuba agiye gufasha kugura ekipi ya Rayon Sports ubwo ngubwo nibitaza kudukundira turaza kuba atubihagaritse cyangwa se turaza kubabwira uko bimeze hanyuma version ye nayo tuzategereze ku munsi w'ejo Lalo, ntabwo ari byo gusa turaza kuganiraho turaza kwinjira neza muri Rayon Sports turebere hamwe ibiri kuvugwa cyane cyane iby'umutoza George Emmanuel Paxawa bivuga ko ashobora kuba hari abakinnyi yamaze gutera imboni ko bagomba kongera amasezerano muri Rayon Sports ariko nanone ngo hari abo yifuza ko atandukana nabo hari nabo yifuza bagomba kuyizamo baturutse hanze nizo ngingo ebyiri turaganiraho ubwo ni Rayon Time hanyuma ngewe mu kanya ndaje kabisa ngende dutangira kino kiganiro nitwa Jazo murabizi neza soma n'ibitekerezo byanyu uko byakabaye ndaje mu kanya tugende turebera hamwe uko ibintu bimeze ubwo rero ibitekerezo byanyu nibyo ngomba kubanza kugenda ansoma ambere na ambere ariko badufashe ku murongo wa telefone atugeze kwakira nibura abantu batatu mbere ko dutangira kino kiganiro kugira ngo tugende tuganira atu umwenyamo neza acane Rayon Time TV hello ago telefone ziri kudukundira kabisa sinzi ikibazo gihari ariko ndabona hari uhari Rayon Time TV hello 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 akada ngo bimeze neza kabisa nzi ikibazo gihari ubwo DJ Teo akomeze kugenda kabisa ku buhanga bw'ibyuma agenda bidufashamo neza cyane kabisa kugira ngo mu kanya gato tuzikwakira abantu batandukanye bagenda baduhereza ikaze mu kiganiro cyacu twise Rayon Time Sport angaha tugenda tuganira byinshi bigiye bitandukanye kabisa tugenda atwungurana ibitekerezo ubwo rero ibitekerezo byanyu byo natangiye kubona kuri social media zacu zigiye zitandukanye haba kuri Facebook kuri WhatsApp ndetse no kuri Instagram turahabaye neza cyane kabisa no kuri YouTube muri comment tugenda tubibona kabisa tumeze neza acya ane uyu ati nitwa Bienvenue iradukunda ati urabye neza kabisa Rayon Sports hagaze neza turi kwishimira uburyo abayobozi bakomeje kugenda bayitwara ibindi byo ndabona bicucitse cyane ntabwo twashobora kubisoma ni byinshi cyane ati nitwa Strato mugenzi ati ese mwatubwiye niba uwitwa Manzoki twumvise ashobora kuba yaza muri Rayon Sports koko turaje tugaruka mu kanya gatoya tuze kumva neza icyo uba abitangajeho abayobozi b'iyi equipe ni byinshi bigiye bitandukanye birumvikana ndabona hari abari kumbwira ko mu nzove ngo ku munsi w'ejo habereyemo agashya myitozo ngo habereyemo agashya ubwo ngubwo nabyo ubwo baraza kutubwira ku gashya kabaye ati nitwa Kademesi Mugasuno ati kipe yacu kabisa imeze neza cyane ati mukomeze mutugezeho ayo makuru umeza cyane atariko muze no kumbwira kuri maniyu yanjye ese byifashe bite Kademesi nacyo turaza kugerageza kunyuramo tujye kureba uko bimeze nta aci ibazo kabisa adusuze mu gisho Eric Patosa kabisa awe ameze neza cyane kabisa agenda atanga updates kuri group enye zitandukanye za WhatsApp agenda avuga ati kabisa ibintu bimeze gutya na gutya nahoze mbona avuga kuri Kiyovu Sports ye ku munsi w'ejo yatakaje Kiyovu Sports ku munsi w'ejo yatakaje ku munsi wo ku cyumweru ku munsi w'ejo ubwo yakinaga na ekipe ya Mugesera Football Club ubwo izakunganya nyine na ekipe ya Mugesera baza kunganya ubusa itakaza amanota zo n'ibyo kubigarukaho tubirebe neza nubwo turi muri Rayon Time ariko ntabwo byatubuza kuganira kuri ayo makipe ugiye kureba ku rutonde rwa shampiyona kugeza ubu ngubu ikipe APR ekipe APR ifite amanota 60 iri ku mwanya wa mbere mu gikipe cya Kiyovu Sports ifite 57 mwanya wa kabiri Rayon Sports ikurikiyeho ni ukuvuga ngo abantu batangiye gutera imibare baravuga bati ese Kiyovu Sports yaba yamaze kuva ku gikombe
natwe kuri social media zacu twatangiye kubibabaza, murabona ndu zatwara igikombe cya shampiyona ndetse n'icy'amahoro. Tangira mutore afana ba Rayon Sports ko mutaza gutangira ikiganiro, ariko abafana ba Rayon Sports gikundira football club imyo kipe ya mbere rwose mu Rwanda no muri Afrika, wabihakana abyandike muri comments tubiganireho. Iyi niyo kipe ya mbere, umva ayindi kipe wazuvuga ahangaha. Ubwo rero uyu ati nitwa Ali Museveni kabisa, ati kipe ya Rayon Sport kabisa, ati ndayikunda cyane, ati komeze idufashe. Uyu nguyu ati ese mwadufashije mukatugezaho 11 ekipe ya Kiyovu Sport yakoresheje ku munsi w'ejo. Ati nitwa Prince, ati ndabakunda nibereye hano mu Gakenke. Prince rero reka wenda tubazamure gato ya 11 Kiyovu Sport yakoresheje ku munsi w'ejo, nabo muwumve abantu batangiye kugenda bivugaho bati ese kuki adakoresheje Emmanuel Okwi, kuki batakoresheje Pichu, bati nabyo ni ikibazo. Ku munsi w'ejo rero mu izamu harimo Kimenyi Yves Capitaine, hanyuma bari bafite Serumugo Ale, bafite Iracyadukunda Eric yambaye nimero 27, Ndayishimiye Thierry yari yambaye nimero 12, Mutangana Derek uyu nguyu yari yambaye nimero 15, hanyuma Niyonkuru Ramadhan uyu nguyu yari yambaye nimero 8, Nkizingabo Fiston yambaye nimero 11, Muzamiru Umutiyaba uyu nguyu yari yambaye nimero 10 gutura no ku mugongo, hanyuma umugenzi Bienvenue nawe yararimo neza cyane kabisa yambaye nimero 14, uwitwa Bigirimana Abedi yarameze neza kabisa yambaye nimero 21, ni mu gihe uwitwa umugenzi Cedric uyu nguyu nawe yararimo yambaye nimero 22 ku ikabutura no ku mugongo. Ngaba 11 rero Prince yaratubashije, babashije kuba abanzamo ku munsi w'ejo. Ekipe ya Kiyovu Sport igwa miswi na ekipe ya Ugesera Football Club, umukino navuga ko usa naho rwose wateje icyo twakwita gucika intege kw'abayovu, utirana imbaraga ku bafana b'ikipe ya APR Football Club, ntabwo twatinya kubivuga. Ubwo rero ntabwo twakomeza gutya, reka twinjira neza muri operasiyo z'abareyo, kuko uyu munsi nako iki kiganiro ni cy'abareyo. Birumvikana ikiganiro cy'abareyo kigomba kugikorwa mu buryo bwa Rayon Sport, cyangwa se kigakorwa hibereyemo ibiganiro bya Rayon Sport, birumvikana. Ubwo rero niyo mpamvu umuntu abagira gutya kabisa, akavuga ati reka arebe ko yakwifashisha ekipe ya Rayon Sport mu buryo ubwaribwo bwose. Atugenza kugira ngo tubane dushaka indirimbo ya Rayon Sport, turebe ko twayibabonera, hanyuma duhite twinjira neza cyane kabisa, tumeze neza, birumvikana. Ariko rero tugomba kwinjira dufite indirimbo ya Rayon Sport niyo turi gushakisha, kugira ngo turebe ko ibintu bya agenda neza cyane. Reka ndebe ndabona ku buhanga bw'ijuma batangiye kuyizana. Wana rwose ibintu bitangiye kugenda bigenda neza cyane. Mugihe rero indirimbo itaraza, reka tube tuguruka kubera ko igihe cyo gisa naho kiba acya adutwaye ho gakeya. Ntabwo byoroshye muri Rayon Sport, nubwo ari ibyishimo byinshi. Ku munsi w'ejo nibwo havuzwe amakuru ntugane gato, hari ukuntu biba bitujabutseho gatoya, ukuntu biba bitujabutseho gatoya kabisa, ngira ngo nyine umuntu azemo neza cyane kabisa. Ku munsi w'ejo nibwo havuzwe amakuru yuko hari abagabo bagiye batandukanye bagaragara ku myitozo y'ikipe ya Rayon Sport, hanyuma hasohoka inkuru ivuga ko uwitwa Munyakazi Sadat yemerewe kugura ikipe ya Rayon Sport rutahizamu w'Umugande. Uyu rutahizamu amazina yitwa Emmanuel Kayembe Chikuma. Uyu nguyu akaba asanzwe akina muri ekipe ya Express yariya mu gihugu cya Uganda, akina nk'umwataka typical number 9.
amakuru avuga ko Sadate yemeye kuzagura umukinnyi mu gihe ikipe ya Rayon Sports yazaba ibonye tike yerekeza mu mikino nyafurika umwaka utaha. Ubwo nta yindi tike nuko yazagirutse yatatwara igikombe cy'amahoro. Amwita Emmanuel Kayembe Chikuma. Emmanuel Kayembe Chikuma. Uyu rutahizamu rero tugiye kureba kuri statistike ze, yavutse mwaka 1989 ubwo ubaze neza cyane kabisa, afite imyaka 33. Yakuriye mu academy career muri Uganda kitwa Rayon FC, hanyuma aza kwinjira mu cyiciro cya mbere hariya mu gihugu cya Uganda, akaba yarakinnye imikino 33 muri shampiyona y'igihugu cya Uganda, shampiyona yakinnyemo imyaka 2, hanyuma yerekeza muri Express Football Club. Kugeza ubu ngubu ku rutonde rw'abafite ibitego byinshi, uyu nguyu Emmanuel Kayembe Chikuma afite ibitego bigera kuri 16, akaba ari rutahizamu wa 4 muri ba rutahizamu bafite ibitego byinshi hariya mu gihugu cya Uganda. Urumva ko rero ari umukinnyi ufatika, umukinnyi mwiza cyane kabisa ikipe ya Rayon Sports yaba ibonye biramutse ibikunze. Rero ngo Sadate yabitangaje agira ngo ahereze motivation abafana ndetse n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports muri rusange, cyane cyane bitegura umukino bafitanye n'ikipe ya APR Football Club, umukino uzaba mu cyumweru gitaha ku munsi wo kuwa gatatu. Ubwo rero bakavuga bati ibyanga abya akunda, ikipe ya Rayon Sports ikeneye motivation ku mpande zose, haba ku bakunzi b'iyi ikipe ndetse n'abahoze bayikunda ndetse n'abayihozemo, kugira ngo irebe ko ya azitwara neza muri rusange. Emmanuel Kayembe Chikuma, uyu nguyu niwe rutahizamu uwitwa Munyakazi Sadate rwose yamaze kwemerera ekipe ya Rayon Sports kuba ya amubafasha ikaba ajya amugura umwaka utaha, ariko byose bikaba bikundi kondisiyo yuko ekipe ya Rayon Sports yazama ifite amahirwe cyangwa se yarabonye uburyo bwo kuba yazakina imikino nyafurika umwaka utaha. Ubwo ndavuga CAF Confederation Cup, akubwira kujye kureba neza ikitwa CAF Champions League, rwose isa naho iyo iba yabaye baye aga tereransamba cyangwa se bisa naho byamaze ikwanga muri rusange. Ubwo rero abantu benshi cyane bakomeje kugenda abibaza byinshi itandukanye, bibaza byinshi bitandukanye, bavuga bati ese iyi Rayon Sports tubona gutya izatsinda APR Football Club? Ibi rero umutoza wa Rayon Sports yirinze kugira byinshi avuga ko biteguye neza kandi abakinnyi bameze neza kandi biteguye kuzakora igishoboka cyose kugira ngo barebe ko ekipe ya APR Football Club bayikura mu nzira bakaba batwara igikombe cya amahoro. Ubwo rero nahoze mbona hari inkuru nyinshi aravuga ngo Star Time igiye gutezamo muri Rayon Sports ibintu byahise binatera polemike mu bakunze umupira w'amaguru cyane, batangira kuvuga byinshi baravuga bati ese Kidiro ari kumwe na Ferguson RBA, ati ese byagenze bite, ati ese yarangiye ite. Ariko amakuru mfite ngo nuko Star Time ntabwo iratezamo muri ekipe ya Rayon Sports, ariko ngo birashoboka cyane ngo biri muri procedure ayuko rwose mu gihe baba batumvikanye na Ferguson ndetse na RBA muri rusange, Star Time Rwanda kabisa ishobora kuba yatezamo ikinjira muri ekipe ya Rayon Sports nk'umuterankunga mukuru. Hari tweet iherutse gusohoka ndayisoma ukwiri, nyuma y'inkuru twakoze ya RBA fraud muri diru yayo na Ferguson yazanyemo Star Time Rwanda hashingwa Magic Sport TV, na nyuma yuko tubigarutseho mu kiganiro Face of the Nation Today muri iyi evening habaye crisis meeting ihuje RBA ndetse na Star Time bahurira mu nzu Kimironko. Amakuru ahari nuko bakeneye kugira ngo bashyire hanze cyangwa se bacacure imaze iminsi bivuga ko hashobora kuba bite kugenda neza hagati ya Star Time ikipe Star Time ndetse na RBA muri rusange. Bakavuga bati rero abyanga abya akunda, ibyo ngibyo biri kuvugwa gutyo bigomba kuba abya akemuka muri rusange kugira ngo ibintu bibe bya akomeza kugenda abigenda abifugwa neza cyane. Ubwo rero Rayon Sports ngira ngo se ibyo ngibyo umuntu yabavuze, ngira ngo muri Rayon Sports Time kabisa hari umuntu uri kumbaza ngo ibintu byo muri Tanzania ngo namufasha kumenya uko amakipe akurikirana. Okay, turebe
Urutonde rero twamaze kurubona kabisa, urutonde dukesha NBC pre dukesha kabisa tanzanian.com kabisa sports kabisa hariya mu gihugu cya Tanzania. Ikipe ya Young Africans kabisa niyo iri ku mwanya wa mbere ifite amanota 56 imaze gukina imikino igera kuri 22. Ikipe ya Simba Sports Club iri ku mwanya wa kabiri ifite amanota 21. Ikipe ya Munu Namungo Football Club iri ku mwanya wa gatatu ifite amanota 22, mu gihe Azam FC iri ku mwanya wa kane ifite amanota 21. Ikipe ifite amamorire gatoya nabicurikiranyije neza nanakabije. Ni ukuvuga ikipe yange iri ku mwanya wa mbere ifite amanota 56, ikipe ya Simba iri ku mwanya wa kabiri ifite amanota 43, ikipe ya Namungo ifite amanota 30, ikipe ya Azam ifite amanota 29, ikipe ya Kagera Sugar FC iri ku mwanya wa gatanu ifite amanota 29. Imyanya ibiri ya nyuma harimo Mbeya Kwanza Football Club ni ya 15 ifite amanota 21, hanyuma ikaba ifite umwenda w'ibitego 5, mu gihe ikipe ya Coastal Union Football Club iyingiyi kabisa iri ku mwanya wa nyuma ku myanya 16 ifite amanota 21, ikaba ifite umwenda w'ibitego bigera ku 10 ibyose. Abari ku buhanga bw'ibyuma badufashe kabisa kuri telefone twakire Sadate kabisa muri studio zacu. Sadate ku murongo wa telefone. Sadate uratwumva neza? Sadate api kabisa, ntabwo byumvikana neza. Sinzi ntabwo byumvikana neza kabisa. Baje ngo wenda umuntu abagezeho urutonde rwa shampiyona y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda, icyo mwamenya nyine namaze kubivuga tugitangira. Aperi ku mwanya wa mbere nyine irusha Kiyovu Sport amanota agera kuri 3, Kiyovu Sport iri ku mwanya wa kabiri neza cyane. Ubwo rero reka mpitengana ku musozo muri Real Time ahangaha kabisa, tube tuganye ku musozo kuko ndabona iminota isa naho yatujyanye. Telefone ya Sadate rwose ibintu byakomeje kwanga, ubwo ngubwo wenda ibijyanye na verisiyo yo kugura uyu rutahizamu kabisa nabyo bazagenda babitugezaho kabisa, kubera ko urumva ko ntabwo telefone ye yabashije gucamo. Ariko igihari rwose ni uko uyu nguyu KM Emmanuel H Cooper kabisa witwa Sadate kabisa agomba kuba yamuguriye ekipe ya Rayon Sports kabisa umwaka utaha, nk'uko bari kugenda itangaza Harris ati kabisa ati kuhaje papa ati ndumva mumeze neza, ndumva amakuru muri kutugezaho ashimishije cyane, ati turabakunda nibereye hano mu ntara y'uburasirazuba. Barakoze cyane muda Harris ati kabisa ati nitwa The Hero Vava ati ndumufana w'ikipe ya APR ati ariko igaruka rya Youssef kabisa nibura rizatuma shampiyona yacu icyo hanatwe tubone abakompetita, kuko Rayon Sports twayigize agafuka imvugo rimwe. Ibyo bintu uvuga se ko nabonye bitoroshyera. Ati nitwa Ivete ati kabisa mujye mudusuhuza twibereye hano mu Gasyata. Ati nitwa Rurangirwa ati kabisa ati ekipe ya Rayon Sports imeze neza. Nitwa Uwihirwe ati kabisa mujye mudusuhuza hano Inyamirambo. Ati nitwa Rugimbana Donald ati ndabakunda cyane basaza. Ati nitwa Yohana Maria ati kabisa mujye mudusuhuza. Ati nitwa Kagabo kabisa ati turi kumwe na 5/5 tumugezeho ibyo bya Yosef. Ati nitwa Karyenshira ngo wiri onana mwere tuko wiri onana ati kabisa Rayon Sports ihagaze neza, ati twishimiye uburyo iri kugenda yitwara ndetse no ku isoko ni sawa. Ati nitwa Abdu ati kabisa ete se murabona ko murabona ekipi ya Rayon Sports itagiye kuba ubukombe noneho niba Yosef agarutse. Ati nitwa Abahenda Eme Desange nibyo ati kabisa ati turabakunda cyane hano mu karere ka Musanze. Priska Eric K utumwe bwawe ndi kubona bucucitse cyane rwose, utubabarire cyane rwose. Ntabwo byoroshye ati nitwa Engineer Fabrice ati mujye mudusuza wana Thierry ati turi kumwe, Yves turi kumwe, mu Pasi ati turahari, Mutari ati turi tayari, uwitwa Jumautiman ati natwe turahari turabaye,
witwa Paulino ati kabisa turi tayari, witwa Joe ati muraho neza turabemera cyane basaza, ati nitwa Mutangazaj ati kabisa turi fresh kabisa tumeze neza, Dr. Joseph iradukunda kabisa ati mukomeze mudugezeho amakuru nkayo ngayo kabisa turabemera cyane basaza, nitwa Ngabo ati Rayon Sports yacu imeze neza, witwa Rutayisire ati kabisa turi tayari, witwa Nsabimana Fabien ati hello hello witwa Kanye hala ati kabisa turi kumwe. Ahubwo rero nika twigarukiye muri operation ya Yusuf, dr ya Yusuf kwera kunda bona ubutumwa bwo rwose niyemeje kuza ku busima bwose atari ko byaza akuntwara iminota irenze 10 kandi niyo nayo nihaya. Rero nika tugaruke neza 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 cyane akwigaruka rya Yusuf komosi wesho akumunsi wejo abantu bakurikiranye neza social media zigeze zitandukanye uwitwa Jean Fidel Wayezu ni president ki Pere Rayon Sports yera tweetinze aravuga ati it's your comeback, it's your time to come back, we love you, you did something better in our team, so it's time to tell you that you are allowed to come back home. Thank you Yusuf. Aho cyacyongereza ati ugenje mu Rwanda. Ati ni gihe cyo gushima. Ni gihe cyo kugarura. Watubereye imfura muri equipe ya Rayon Sports. Uyu niwe mwanya kugira ngo garuke. Nico gihe cyo kugaruka. Nico gihe cyo kugaruka, wakoze ibintu byinshi urakaza neza mu rugo. Urakoze Yusuf. Ni gutyo Twitter ya Perezida imeze. Ubwo rero abantu bakavuga bati Yusuf Yusuf kabisa ati yaba yamaze kuba aya agaruka hano muri ekipe ya Rayon Sports. Ubwo rero nibyo kwitega gusa amakuru hari kandi yizewe. Nuko Yusuf mu cyumweru gishize yaganiriye n'umwe mu bayobozi b'ekipe ya Rayon Sports ngira ngo ni Jean ni Roger ni Roger, hanyuma ibiganiro hanini byari bigamije kurebera hamwe ese Yusuf akeneye iki kugira ngo aruke muri Rayon Sports, ese Yusuf yabyemera ubundi, nicyo kintu cya mbere babanje gupropose, Yusuf wakwemera kugaruka muri Rayon Sports? Ubwo baraganiriye bakoresheje uburyo bwa video call. Yusuf we ikintu cya mbere yavuze yaravuze ati Rayon Sports cyambere ni ekipe nziza, ni ekipe y'umufana kandi nkunda gukina imbere y'abafana. Ati kugaruka muri Rayon Sports ni ibintu byoroshye, ngo yavuze atangara ari guseka ati ni ibintu byoroshye cyane, turamutse twumvikanye ko hari ibyo mugomba kungomba nkabibona koko. Ubwo ngubwo Roger igitekerezo nako ngo ashakwe yatumwe na president Rayon Sports n'ubundi niyo ngitekereza cyaje kuri president ariko wapi ngo ndabona rero ko muri kwa telefone umuvugizi wa Rayon Sports bashaka ko bagiye kumuduhereza nkuru nziza Jean Paul. Hello,